ese ko narabona mwanetse na matera ko nawe n'udushuka mwadusohoye ubusimuka gatatu akubrana na murangi nibanga rya yamuka gatere byo ubusi kitabona niki urabona nanetse matera n'umuse n'umuse nibura se nijoro ko twaryamye ugeze na nabashuka mwahinzwe ugeze wumva urugamba rwaremye ngiza sinari ndi kurunguruka uburyo se ubwo njye amangira amatwa berekereje ubu nkuna afite amabuno meza meza sa mumara iki se yo kujya kunya Zimix TV show. Nise Anjo. Ubyo kuri ukuntu byitwayemo ni mugoroba ubita hataze ibintu by'ubwenge. Bagerageje nta kutagize. Ubura ngiye ni kuri antenyere. Urabona umugore yaje. Sina byitaho ngo kuba uri hano oya yaranani nize amahirwe ni iki cyambe kuba yaranani. None cya kabiri ngiye ndamurimanganya ashaje kukumbaza hone kukunene waryamye jo kwa umunsi naze kugira none giye mu kazi bose ambwira ati none muze kuza 1930 mbere dufite inama ubwo akazi ni nyuma bize amahirwe abagiye aryo ari ku gahunda ni nawe nta mundi wese ego musibye gahunda za uhari uvumbo karimwe nk'iki ubu ntacyo wari utwa kibazo cyawe rero abagabo ngiye ni kumutesa sinzi mpamvu umuntu ababwira yababwira gato muka muri kashije Kosa murayo mugasana twindi nabwenge tubatuza ari nkawo ari nkangikiza ahubwo byo gye bibera inanga rugera abandi bagabo nuba wari wese mugendana uje ubimubwira ntakajya yitarutse ahubwo ikintu mujya mukora bibuze uje ubeshe umwana umubwete nta kibazo gutya na gutya mu bigenze gake wenda zajya cururuka none re anje gahuri kugiye kugenda nkuru sibyo nare nasinziye buri wasinze urutaso zikufite icishi hano mu Rwanda na imini mu rugo wawe Shanarena sinze tu. Oro kumiye kubigenza ngo. Sibyo. Nje yongye kugira gutya. Mhm. Nze kugira umugore. Mhm. Ko uri umwana w'umucyari wacu turi mu miryango cyane kuduturanye. Mhm. Kuba yigize. Ndushishwe. Ko dushirwe rushaka yo mari yanje ko ari yanje muto tushaka. Yawe sura yifumbira ngo bikwiye. Cyo ba witaro. Oretse ngiye kuba yifumbire ndaje kujya. Ngambwira ibyo iyo shwa atakije. Na gucundagura bigakomera. Mhm. Reka nkwereke. Jewe, ndiri kugaragara. Nakuzi ko. Anje akora nabereje wero no gutwitana. Nuko nyine kiri umwana. Jewe ngiye kumubwira uwo mucyari wanze. Kuzo. Mhm. Tuzabi kuzo iteka matwi no kuko tugomba kuduhuza rya zakwinja na hari. Mhm. Umugundo uri kucyari wacu. Ariko tukaba gikuranye cyane ngo mu muryango ariko turaturana. Mhm. Niyo ngo waje kwigina. Nimero bare yabuze. Watinye gutusubira mu cyaro ahubwo waje ngo dutange ukuntu umuntu agushakira uburubukiye hano iyo ngo umuntu agushakira akazi cyangwa se gushaka amafaranga make tugufashe umuntu wo kwivuko ngo wajya kwiga imyuga nko gusuka imisatsi usiga inzara n'isi ibintu bindi ni igikitse ongi ndamubwira ko Minerval yavuze kwiga muri secondaire bisanzwe eh Minerval yavuze niyo ndi se sa tukibona brezile bikubita ndo nese uko dice kagaragara suru umwana nge gihari nyine nge nigira gutya urabona ngo amutangicira umwana tangicira umwana nge bi gakumenya kumugora atabya nda bita bita teka patabya kongera katagusa aya atagira corona pa yibishinge akubura ndi shoboka byo uzabicungure uretse cyane cyo ndagira gukineka imbaga naranye ikindi ngenda mvuga ko nimba Minerval yarabuze ko wajya secondaire itero neza ariko ubuze urinde kunyikira umwana tamwica neka ariko nicaye umwana Inana. Usarabizi kuri so. Abana bumva vuba. Buri umwuka wawe barawuze kire. Ngamubwire twumva. Inana. Wumve ko akwikiriza. Kuko nta ari inshingano utaruzuza. Bana ho ruguru hara. Banza umbwire ko turi mu mvuga cyari umuka. Hari yaza kunda yaza vuka gusanga njya kunda gusaba atakwitanye. Nara mutwisa bazi. Ngwiki abana. Kereka mama yarabyaye mbaka. Abana burana. Mfanta. Inzu ndahuza buraza nakiye nezo mbona. Wowe ndamubwira ko Minerval yabuze. Ukaba uja kubyo wa twabigenza tujake amafaranga wenda wiga imyuga cyase nzanaguye mu ibanga ubutegeko niga amashuri y'imyuga utunga imisatsi yatunganya inzara mba mu rugo ndabiza ari mu byumba aga buri ya anje nge ikunsemba bazaga kubereye imbwa pe urabizi nawe uremera ko wabaye mu ari kugwera umuntu cyabase no byari mbwa ngenzi yawe oya oya reka nkwere ko umwana we azavuka ari umugabo niwe umwana yaje azuka ameze nka nyina urabari nk'umukobwa kumva abari n'umukobwa akavuka afite byisomeze ubya ndibya uhoya niza modoka zigenze za range rover zizi hagiye kurana ukagora kubita bitara ukanyira ngo ukabo wahuma wowe umukobwa
Ndi zamugere kuri ndi ushaka kumihakana. Yahita nyama. Proti tumutwara neza. Ngumbyo bivuka ko yumva se. Uzagenda ubikosora umeze kera byo zaza bayabye bacyo. None ukiriwe nkwemere. Ashobora na byoshye niyo ya. Nguzabimenye se. Ehe. Anjura byoshye to. Nguzabimenye se. Yabarubise ni wakabaye nyihakana. None ore wowe. Na muntu hatwari bazi. Ehe. Kana munyabya urayikeka gu. Nyine nanjye kuvuga ko. Muri bya byo wampaye. Sura ugasandumwa nuko ndumwana mu myaka ariko simwana mu buto. Anje ayo uratanga. Kuko kimaga n'ikikura. Ugiye gutyo ukagira gutyo akira winanirwa. Noneza sibyo ngemba ndi mukazi. None barugusa n'ubyigushye. Nkavuga ni ura mukobwa buri akuguhana ukupfundikanye. Ariko ngize gutyo maze kunyiyereka muziki imbwa y'igisamba cy'iminsi. Yarashoboka. Kwanje mbwa yamagamba uti nani modoka yayishigura. Oh, you're a woman. Kandi kintu umwana yikubifura ukumugura ngiye ko nta nyine tarabasama byo rubiza nuko rero ugomba kujya mfata neza ko ngiye ari igibisazi bibi bimaguruka nabuze gato turi ku meza oya oya buriya nabibonye narenze kujya kuri kora nyine ngo birangire wowe iyo dahari tujye dukora amayeri sibyo none igihe hari ugaragare nko umwana waje mu rugo ndagushakira ni kare yujijije kuko mere nko gukora etide sibyo ira telefone yawe ihenze urayihisha bwo gato uyikoresha kuryama kwa system umugore none uje mwisanzure ryahari umwuba ituma abuja uzamba buri gukora cyamura mukazi wanje no wabwisha umuntu eh harya nagutumye wabwisha umuryango wowe urajye ubutima abuja ijya dahari no turi mu dukore wihangana kuri imiki ushobora niba tukundeba ngenze ngufashe kuyikora kibaza ngiye kumu eh niba ari ukumfasha nari aho nzabikora ngenye wowe uragiye bifata mu mfura ubifure wihagazeho tumucuruza ujisho nze ngufashe kubifura sibyo uko tuzatubigenza sawa tuzadufura muri cyacyumba kimwe cyo hirya kitabamo ikintu naje abona amazi ari kumeneka ntago azamenye byari byo tuzatumena mifu tuzaturya kadogo Vora. Kunza mba nunamye nzandi kumesa. Nari na uri mu kazi. Ari nk'abazungu. Eh. Ngusinyikizi. Gisigese. Namara nzubwenge. Ngiye ngoma kuza umwana rero. Akazi kwa nuburu bwenge rero. Ngiye mburu bwenge. Ubwenge nakazi ka. Ngiye ni senyi. Ngiye ko kira cyumba ricyo tuzatumesa mu gusa. Nuno umugore ngiye mu mezi atanu atarasama. Nzabigira impamvu rwo niruka. Niruka. Yesu. Ndakunekera impamvu. Ubigenze gato unekera. Unekera impamvu. Umugore ugira mezi atatu saba yatatu zamwibisha se none uwo mazo kutarabyara akana ngo tugahere iya kubona boss kuko ubona boss adakeneye akana wujijije nanjye nge ngahe ngo none icyo gihe yabuze abitewe kugaragara gusa wanze kubyara nge nzamubyarire basi nyuma ntimpange kuba twishe umuti eh naho ngo nzamubyarire eh yatume na kari yindi gahunda kwa jumenye ubwe nta hari gihe mu rwenye bwaraturubuye ayayayaya umvare Ehe nyine nzanijisha mu gete ariko se mabuja akana ko mutabyara akana basi nge ngaheka mugiye naratangira akazi ko ngiye kwiga imyuga akana nzangaheka basi nge naratangira ati nuwo ngu ariko umuntu nabwo nta nubwo yabindenganyije namaze ni kuki umureme za kanini ariko nukaje ugira inama abandi bagabo ngo bakore iyo mico rekareka mugira iyibanga bibera abandi bandi ariko bizi ko ari kwaceceke kuko no kumfunga none bizi ko ari kumfunga Wakunda ushyukwa ndende kumushyukwa ndende ari uje uzayishyukura cyashutse ndende najyo mwana abone abyongera umunwa wonyine ruzashyuka reka nguko ngiye kujya bigenda njewe ngiye kujya nkurongora buho uko mbonye akanya nkurongora gukeye nkurongora nimugoroba nkurongora tukomeze nkurongora urumutse ngo byende ujya uyu muntu aha handi nta gukiye umwana mukuvuka bitaza gusaba kubaho akazi ka uje uza reka ubwirize ndafera abagore bajya bagira hari igihe umugabo arya kantu rimwe kabiri gatatu ubwa kane umugore akumbwa ati ndongura ukoresha prudence kandi ari ingeso batajya bagira suzi ko ifite umugore wawe udakoresha prudence arya azakubwa ngo ukoresha prudence none ngize usohora icyuka azakubwa izindi ntanga zagiye ewe we umenye ubwaje ujye urya kamwe urya handi kandi nibi nakabya binashobotse kwa dusibira nge nawe ariko ukamu aho kujya tuzica feri arya yavuga ati koresha kuri
prudence. Reka nkwereka aho. Gasohora ingeze abana. Wowe n'umuntu utabipanga wowe mari nk'iminsi 2 ntamwegeye. Kubushaka ari. Ako twanagiye. Urize se. Uzaburwaye bese kwa. None ko mwanya wowe nakwatatse. Ubundi ukeneye vitamine. Ubundi muzengereze ndi urugire rwanyu. Ako rwo ubu ngubu tujye kubyoroshyamo. Ujye mugatanga kuri wanje. Urabizi ko arya kana buri munsi. Reka tujye ducishamo turuhuke. Nangire gamba naniye kubera akazi. Ko nuzabyitwaza nange uje untera. Ubwo bitume Ubyibuza njye ujye murakabiri. Nakwa mwitonore cya 11 ari 17. Uri 17. Nakwa mwitonore cya 17. Ari umugore wa ndi kutabizi. Asanga tananyaka. Uri mukecu. Ah. Hey, hari umukecu. Ubwo njye amangiye burangira. Amatwa berekereje. Abantu bafite amabuno meza. Meza sa mumari iki sayo kujya kunya. Ko se wamugaye. Eh wowe, adedera siyo ari mikino. Nayo kunya. Anje we. Ko nubundi njye kurasa inkuba bandama. Kandi mura gatuki kamenyere gukomba ko gahora gahindiye. Waretse nkagenda nkagukoza inkuru ishyushye mu maguru mashya. Abatanye kwisuhuriza umwana ari. Urumva ushyutswe ndende nona. Eh nawo ushyutswe jaho kujya kwihoreza umwana kwisuhuriza umwana. Eh, reka nihoreze umwana, reka nihoreze. Reka ntere numve ko aranyitirize. Ubyumvire mu buriri rapa. Reka nihoreze ikibondo. Ubyumvire mu buriri. Ugasetse wowe. Adaseka. Mwana yawe. Ubwo yumvisha akarimbo keza. Yabye kuganira na se. Nyine yakumvise. Kuganira na se. Kanje kumusubiza. Tugende. Yero musubiza. Tugende. Tugende musubiza. Tugende. Yero musubiza umwana. Yo! Ahora tienes. Y ya en